Bakunzi ba Radio Maria Rwanda turabasuhuje kandi dukomeza kubifuriza amahoro y'Imana. Tumaze iminsi tubagezaho ibiganiro by'urukurikirane bigendanye n'inyiteguro ya yubire y'imyaka 50 yivugururwa muri Roho Mutagatifu mu Rwanda. Kuri uyu munsi ni ikiganiro kigira ubwa kane tugiye kubagezaho aho twaganiriye n'abapadiri baba mu ivugururwa muri Roho Mutagatifu ndetse baherekeza abakarismatike muri amwe mu madiyoseze yo mu Rwanda no ku rwego rw'igihugu. Tubahaye ikaze muri iki kiganiro. Nge nitwa Padri Makoze Pimake, ni Padri Mukuru wa paruwasi mu byogira ibambe yakora muri diyosezi ya Nyundo, nkaba ari njyewe umuniye nasiyonari w'ivugururwa muri Roho Mutagatifu mu Rwanda. Nanjye nitwa Padiri Jean Pierre Ntivuguruzwa, Padiri Mukuru wa paruwasi ya Yogwe, ni paruwasi nshyashya ivutse vuba amezi atanu arashize, ivutse kuri paruwasi Kabuye arikidiyosezi ya Kigali. Nkaba rero ndi umuniye w'arikidiyosezi ya Kigali w'abakarismatike. Murakoze. Koko ubu tugeze muri yubire y'imyaka 50 ivugururwa muri Roho Mutagatifu rigeze hano mu Rwanda. Ryango ryageze hano mu Rwanda mu gihumbi kimwe magana cyenda 1973. Hari ibikorwa byinshi rero byakozwe, ubu none tukaba turimo kwitegura iyo yubire nyine y'iyo myaka. Mu bikorwa rero birimo gukorwa kandi bimaze no gukorwa byinshi, icya mbere ni uko navuga ko ubu ngubu turi mu rwego rw'igihugu tumaze kubona isambu hari gahanga muri arikidiyosezi ya Kigali. Iyo sambu rero akaba ariho ndetse tuzanubaka centre spirituel, aho tuzadukorera imyiherero, aho tuzaduhurira, aho tuzajya n'inama ndetse n'abandi bakirisitu, cyane cyane muri iyogezabutumwa rishya muri kiliziya yacu. Mu gihe twizihiza imyaka 50 hari abakristo benshi rwose, navuga ngo bazi rwose ubutatu butagatifu nk'abakristo gatolika, bazi Imana Data, bafite uko bumva Imana Data mu misengere yabo yacu, bazi Yezu Kristu nk'Imana Mwana. Dusobanurira Roho Mutagatifu, ese arazwi neza, ni muntu ki, avugwa ate mu byakozwe n'intumwa? Roho Mutagatifu ni Imana, nawe arasengwa, arasingizwa hamwe n'Imana Data na Mwana. Aturuka kuri Data ndetse no kuri Mwana. Kuva kera kose atugirira akamaro ku buryo bwinshi, aduha ubuzima akanabudukomereza. Roho Mutagatifu aradutagatifuza akanatubwiriza, ni ukuvuga yuko icyo ugiye kuvuga niwe wagitanze. Aduha ingabire n'impano muri kiliziya, tukera imbuto, tukagirira abantu benshi akamaro. Ubwo rero koko abayoborwa na Roho Mutagatifu nibo bana b'Imana, kuko bari bandikiwe nyaro mu mutwe w'umunani 14:14 bitubwira. Ni ukuvuga yuko ubuzima butarimo Roho Mutagatifu burakemangwa. Ubuzima butarimo Roho Mutagatifu ni uruvangavange cyangwa se ibyo bita akavuyo. Ubwo rero kuyoborwa na Roho Mutagatifu, ubuzima burimo Roho Mutagatifu buraramba, ibikorwa byayo biraramba, naho iyo wowe n'umubiri bikorwa bimara akanya gato. Roho Mutagatifu ntabwo ahitamo ibihangange yagiye gutora cyangwa se ibinyengufu, ahubwo intego yo nyamukuru ni uguha imbaraga n'ubuhangange abanyantege nkeya ari twebwe abantu. Ubwo rero Roho Mutagatifu Imana ni Roho, bityo basenga bajye bayisenga by'ukuri bayobowe na Roho Mutagatifu. Ubwo rero nibwo buzima dutoza abakarismatike kuva, nk'uko Padiri mugenzi wanjye yabivuze, kuva muri 1973 bagera mu Rwanda, nibwo buzima tubatoza. Ndetse byatangiye kugaragara yuko rwose imbuto z'ubwo buzima batari bazi mbere yuko iyo ivugwa muri Roho Mutagatifu igera mu Rwanda byabyaye imbaraga nyinshi. N'ubundi ubukristu bwari buryoshye, ariko aho ivugururwa muri Roho Mutagatifu igiziye mu Rwanda noneho byaryoshye kurushaho, amasakramentu, ubukristu n'ibindi byose bijyanye n'iyobokamana. Murakoze. Burya rero ubundi kiliziya yavuze kuri Pentecosti, twese
twese ababatijwe twahawe roho mutagatifu muri batisimu noneho by'umwihariko tumusenderezwa nyine muri sakramenti ryo gukomezwa umukristo wese wemera Kristo yahawe roho mutagatifu kandi n'umuyobora n'utuyobora n'utubwiriza gukora ikiza akanadufasha nyine kwirinda ikibi n'utuyobora mu byo dukora byose umukristo wa uriwe wese ntabwo ari iby'abakarisimatike gusa twese abakristo babatijwe twese turi twahawe roho mutagatifu uwo rero tutamufite igihe Yesu Kristo abwira intumwa ze ati mbahaye roho mutagatifu ni uwemera wese wemera Kristo wese yahawe roho mutagatifu uwo rero ni utuyobora mu byo dukora byose ni utubwiriza twese twahawe izo ngabire za roho mutagatifu by'umwihariko niho turisenderezwa mu isakaramentu ry'ugukomezwa twese duhabwa twahawe buri muntu wese uri umukristo wese yaba ari mu muryango w'abanyamutima yaba ari umurejiyo yaba ari mu muryango wari wese twese tuwari wo mutagatifu tumufiteho ubwo rero nta wavuga ngo roho mutagatifu ni umwihariko wamwe by'umwihariko cyane cyane ubu ngubu muri iki gihe muri Vatikani ya kabiri niho twagize navuga ko ari habaye nka reveye iyo kumva yuko noneho roho mutagatifu ufite umwanya ukomeye cyane ubundi imbere ntabwo twamuhaga agaciro cyane burya muri za kiliziya muri kiliziya za orthodoxy bo icyo kintu rwose bari bagifite na mbere hose ariko muri kiliziya y'abaratini roho mutagatifu ntabwo twamuhaga umwanya we cyane nyuma ya Vatikani ya kabiri rero nibwo rwose iryo vugurwa kuko ryaje ntabwo rero ari iby'abakarisimatike gusa ahubwo n'ibya buri mukristo wese wabatijwe wemera Kristo aha ngaha twibutse ko nyir'ubutungane Papa Francis akomeye cyane cyane kuri iri vugurwa rya Roho Mutagatifu Papa Francis agezeho yashinze umuryango mpuzamahanga witwa Carice ni ukuvuga mu muryango uzahuza cyangwa uhuza imiryango yose ya Renouveau Charismatique ndetse n'indi miryango mishya agira ngo rwose abakristo gatolika bongere bimijiremo agafu mu kwamamaza ukwemera kwabo Padiri Jean Pierre nagira ngo tugaruke kuri ibi byakozwe n'intumwa tumaze iminsi mu twigisha rwose mu nyigisho aho Petero atinyuka nyuma ya Pasika akabwiza Abayahudi ukuri agatinyuka kubwira Abayahudi turabibona mu byakozwe intumwa gice cya kane umurongo wa 20 umuntu ufite roho mutagatifu uzamubwira nuko yitandukanya n'ikibi mu baruwa ya mbere yandikiye Abanyekorinto igice cya 15 mu Banyagalati ho noneho yageze ku gice cya 5 ahita avuga agaragaza abayoborwa na roho mutagatifu n'imbuto zabo akagaragaza ndetse n'abayoborwa na kamere n'imbuto zabo Padiri Jean Pierre agira ngo umugaruki umukristo yagombye kuba ameze ati roho mutagatifu koko twaramuhawe ku buntu ntabwo bamudutijije ndetse ntabwo n'imbaraga zacu zakuruye roho mutagatifu ahubwo n'imbaraga z'imana zohereje roho mutagatifu ni Yesu wenyine uyitanga kuko niwe wicaye ku ntebe y'ubwami we wenyine nta wundi wicayeho niwe wenyine niyo mpamvu ariwe wenyine usendereza cyangwa se utanga roho mutagatifu ubwo rero abakristu bose abakristu buri mukristu ategetswe gutandukanya ikibi n'icyiza gutandukanya ikibi n'icyiza ni ibintu byerekana ko uyobowe na roho mutagatifu ugafata icyemezo cyo kwitandukanya n'ababi ugafata icyemezo cyo kwitandukanya n'ikibi hanyuma ugafata n'icyemezo cyo kugarukira ukuri ndetse n'icyiza umuntu wese ugarukira ukuri n'umuntu wiyemeza kuba umunyeshyaka ku byerekeye kwitangira kiliziya ntabwo arebwa neza ubwo rero cyerekana yuko ufite roho mutagatifu muri wowe nuko umenya gutandukanya ikibi n'icyiza kandi ukaguma muri kiliziya kuko kiliziya niyo ikuha imirongo y'uburyo ikibi cyitwa ikibi icyiza cyitwa icyiza kuko hanze aha ngaha ibyo twita byiza siko kiliziya ibibona ibyo twita bibi siko kiliziya ibibona ubwo rero iyo uri muri kiliziya kumvira abayobozi nabyo ni uburyo bwo kuyoborwa na roho mutagatifu kumenya gutandukanya ikibi n'icyiza kubera inyigisho za kiliziya nabyo ni ukuyoborwa na roho mutagatifu kwemera gutotezwa nk'uko abatagatifu batubanyije babigenjeje ntugamburuzwe nabyo ni imbaraga za roho mutagatifu ubwo rero muri makeya ni ibyo ngibyo murakoze
Murakoze Padiri Pibaki nagira ngo tugaruke ku mateka y'ivugurwa muri Roho Mutagatifu mu Rwanda muri imyaka 50 mutwibutsa amateka mu magambo makeya uko ryageze mu Rwanda uko Kiliziya yaryakiriye uko abakristo baryakiriye ndetse munatubwire imbuto koko zagiye zigaragara ko ivugurwa muri Roho Mutagatifu ryari rikenewe ryaje ari impano ya Roho Mutagatifu kuri Kiliziya y'u Rwanda n'isi yose. Muri iyi myaka 50 koko nibyo ivugurwa rya Roho Mutagatifu ryaje ari igisubizo gikomeye cyane. Ryatangiye mu 2023 ngo twabivuze ritangirira rizanywe n'abapadiri bari bariboneye hanze, twavuga nka Padiri Forestier ngira ngo baramuvuze cyane. Monseigneur Forestier, Prezo Forestier, Padre Lens, Lenisi, ndetse n'ababikira, aho rimariye kuza abantu baryakire neza. Hari amagurupe ya mbere rero yatangiye rwose nka Kabgayi ndetse na Kabuye. Ibyo byero byabyaye imbuto nyinshi cyane, noneho amakoraniro agenda avuka buhoro buhoro. Kiliziya birumvikana ko buri kintu iyo kije ari gishyashya kenshi usanga abantu babyikanga, ariko buhoro buhoro uko abantu babonaga bigenda bifasha imbaga y'Imana, bifasha abakirisitu kuvugurura ubukirisitu bwabo, byatumye rwose babona ko cya kintu ari koko ari ingabo ikomeye cyane muri Kiliziya. Nk'uko na mbere hose kuri Pentekosite, uko tunabibona ndetse n'umuntu umwe mu gitabo cy'Ibyanditswe n'umwe mutwa wa 25, Roho Mutagatifu azabumbira abantu hamwe, kubera ababumbira hamwe akabafasha noneho kumva ko ari umuryango. Icyo ni ikintu cyakomeye gikomeye cyane. Ntekereza ko buhoro buhoro kwa mu Rwanda rero noneho amakorano agenda avuka guhera mu 2023, ubu ngubu twavuga yuko mu madiyosezi yose ivugurura rirahari, mu maparuwasi yose rivugurwa rirahari, yewe no mu miryango no mu masantrali kugera mu miryango remezo ubu ngubu ivugurwa rirahari. Ryagiye ryabyaye imbuto nyinshi cyane. Ibyo nababwira, hari abihaye Imana, hari abapadiri bavutsemo, hari n'imiryango yavutse kuri ivugururwa muri Roho Mutagatifu, imiryango abihaye Imana myinshi. Ubu ngubu rwose navuga ko imbuto zeze cyane cyane muri iki gihugu cyacu ni nyinshi cyane, ku buryo ubu ngubu tugeze hafi mu 39 mu Rwanda hose. Urumva ko ari ikintu gishimishije, kandi aho abakarismatike bari urabona ko hari ububyutse bw'ubukristo, ari ukwitangira Kiliziya, ibikorwa bya Kiliziya, ari ndetse no gukora ibikorwa by'urukundo. Ubona rwose koko hari ingabire ikomeye cyane Roho Mutagatifu yakoreye muri iki gihe muri iyi myaka 50. Umukristo kugira ngo mu ntege nke zacu, kugira ngo yumve ko noneho Roho Mutagatifu yaje ari udufasha muri izi mbaraga nshya zacu kugira ngo tube abahamya ba Kristo koko, ni gute umuntu yabishutiye Roho Mutagatifu? Kuri umuntu yabishutiye Roho Mutagatifu ni ukumeruka umwana imbere ye kugira ngo mumurambane. Buri gihe abashaka kugira ngo abe mukuru, birumvikana n'Imana, kugira ngo rero ubashe kubigeraho ndetse ku buryo burambye, ni uko wemera kuba umwana rwose mutoya, wenda kwa kundi umwana abafite imyaka 2 imbere y'umubyeyi we, umwana bayumvira amwizera, ibyo amuhaye byo kurya ntabwo agaya, ibyo amuhaye byo kwambara ntagaya, yamufasha akaboko ngo yamwambutse imihanda n'ibigeragezo, umwana ntabwo agira ikibazo, ntabwo yanga, ndetse n'umubyeyi ntashobora kwinubira umwana uwo mwana mutoya. Ubwo rero niko Roho Mutagatifu adufasha, kandi noneho nanjye nihereyeho rwose. Iyo winjiye mu bakarismatike, nuko nyine abakarismatike ariho koko bashinze kwamamaza Roho Mutagatifu kurusha abandi. Twavuze yuko buri wese ayoborwa na Roho Mutagatifu, kandi yuko buri wese iyo Roho Mutagatifu mureba. Ariko iyo winjiye mu bakarismatike wumva utasohokamo, wumva ahubwo wakomeza ukaryoherwa kurushaho, kubera ko batanga ubwisanzure. Iyo urimo wumva wisanzuye kubwira Data umwana na Roho Mutagatifu, wisanzuye kujya mu butumwa bw'Imana. Nanjye by'umwihariko maze kwinjiramo muri za bibiri, nanigaga muri secondaire, numvaga ntasohokamo. Ikintu kizansohoramo kizaba kimpemukiye,
ariko kugeza n'umugore n'uko ni padre ariko kugeza n'umugomba numva koko ya ntego yanjye nyinjiramo igihari yuko nta yindi shuti nyashuti wabona uretse Roho Mutagatifu kuko Roho Mutagatifu akubwira ibyazi nibyo yahagararaho nibyo azasubiramo ariko izindi shuti zacu kuri isi akubwira ibyo yumvise ahandi akubwira ibyo yumvise kuri mugenzi we akubwira ibyo amarangamutima atashobora kumara n'ameza ngahe cyangwa imyaka ingahe cyangwa se akakubwira ibimeze nk'imiterito kugira ngo abone yuko uwo munsi yaramuka ubwo ikintu kimeze nk'indonga cyangwa inyungu ubwo rero nta gukomera kubishuti na Roho Mutagatifu ni byiza buri wese ndamushishikaza murakoze ku byo padiri yari amaze kuvuga nuko kugira ngo wemere kuba inshuti ya Roho Mutagatifu no kwicisha bugufi iyo ni ingabire ikomeye cyane tugomba ndetse gusaba kuko iyo tudaciye bugufi ngo atuyobore nta hantu turishobora kugera ni ingabire rero mu ngabire za Roho Mutagatifu abakristu twese tugomba gusaba kugira ngo adufashe rwose kumva ibyo Yesu Kristo ashaka kutubwira mu buzima bwacu niwe utuyobora rero niwe utwenyuza mu nzira nziza akaduha n'imbaraga zo gukora zo kuba abahamya ba Yesu Kristo ni ngombwa rero kwicisha bugufi icyo nagira ngo nongerere kuri ibyo padiri yari amaze kuvuga kujya mu bakarismatike bisaba iki ese munatubwire umuntu amara amatsiko abantu amakoraniro y'abakarismatike cyangwa se ivugurwa rya muri Roho Mutagatifu hari uburyo bushya bwo gusenga baba bafite gusingiza Imana buri wese akavuga uko abyumva mu mutima nama we uko yumva amarangamutima ye cyangwa se uko yumvise ijambo hari gusesengura cyangwa interpretation y'ijambo ry'Imana umukristo arigisha ariko n'undi akaba yagira icyo avuga icyo yumvise kuri iryo jambo hari utuntu tudutartine abantu babahana buriya buryo nagira ngo mudusesengurire uburyo buha abantu nari ngiye kuvuga ngo kwidegembya muri Roho Mutagatifu mu Mana ariko bimarira iki umukristo bimuhora iki kugira ngo asenge by'ukuri akenshi bakunze kubona abakarismatike basenga bati biriya ni ibiki kira ni igipentekositi naba barasenga igiporoso ariko ubundi ntabwo ari byo nibyo kuko abantu barisanzura bakagira umwanya rwose wo gusingiza Imana akumva aranabohotse ndetse mu buzima bwe rwose ukumva arabohotse cyane cyane yuko aba ari kumwe n'abandi bafatanyije nyine nicyo kintu cya mbere burya Roho Mutagatifu yanakoze kuva mu ntangiriro yose nuko agenda ahoreza abantu batandukanye n'ibibazo byinshi cyane ariko akabagira umwe isengesho ry'ivugurura rya Roho Mutagatifu rero nubwo byatangiye mu ntangiriro byatangiye abantu bavuga ngo ni by'abaporoso ni iki ariko buhoro ni ikintu kigaragaza ko Roho Mutagatifu adufasha noneho kwisanzura tugafungura imitima bifasha iki rero ku mukirisitu ikintu cya mbere ni uko yumva yuko noneho yisanzuye imbere y'abandi bavandimwe akagira umwanya wo gusenga akagira umwanya ndetse noneho gutambutsa n'ibyo yumva icyo Roho Mutagatifu amubwiye mu mutima we akagira ako kanya ko gusangiza abandi ibyo yumvise akagira akanya noneho kubishyira no mu bikorwa cyane cyane kuko ntekereza yuko mu kintu gikomeye cyane kandi amakoraniro dufite mu gihugu cyacu mu maparuwasi hirya hino ngira ngo mwagiye mubibona hari amakoraniro mu maparuwasi usanga paruwasi ifite koko ubuzima ari mu bikorwa byo kwigisha katesheze ari mu bikorwa by'urukundo ari mu bindi bikorwa bindi byo muri mu maparuwasi ngira ngo murabibona ntabwo ari ibanga ibyo rero ni biva kuri izo mbuto nyine ko Roho Mutagatifu aba yakwinjiyemo wamuhaye umwanya ukazirikana ijambo kandi bikajyana n'umurongo wa kiliziya nicyo ntekereza yuko ndetse ya abashumba ba kiliziya bavuga bati tugomba gushyiraho abasaserodoti bagomba kuyobora amakoraniro akabaza umunire national umunire madiyosezi mu maparuwasi nta kindi kindi baba bagamije no kugira ngo hato tutazitwaze ko Roho Mutagatifu akora agira imipaka kandi Roho Mutagatifu yarajeje kugira ngo yubake umuryango ariwo kiliziya ni icyo kintu gikomeye cyane
ntekereza ko kiriziya natwigisha buri gihe cyose kugira ngo turusheho rwose kumva yuko turi muri kiriziya ariko izo mbuto zose zera zije kubaka umuryango w'Imana ariyo kiriziya urakoze ese gusenderezwa byo niki bizana iki ese yobatise muri roho mutagatifu ayo ni amagambo abandi bakristo wenda batamenya batumva impamvu biri ku ruhande cyangwa se batabyigishijwe unatubwire rwose se bimariye iki umukristo bimwongereraho iki murakoze gusenderezwa ntabwo ari sakramento ahubwo ni umuhango mutagatifu yubita sacramental aho umukristo gatulika nyuma yo gutegurwa asabirwa roho mutagatifu kugira ngo avugurure ingabire akangure ingabire avanye mu sakramento cyane cyane harimo n'iryo gukomezwa hari igihe rezo bazarasinziriye bitewe n'aho warerewe bitewe n'ubuzima ukimara kubatizwa byagenze bite warerewe bahise babizimya aho ubwawe urabizimije kwa kundi nyine umuntu ashobora gushyira icyayi mu gikombe agashyiramo n'isukari agashyiramo n'akayiko akabura umuntu ukoroga ntabwo byaryoha kurushaho iyo ukoroze nibwo icyo cyayi giryoha kurushaho ubwo rero gusenderezwa biza kuryoshya y'amasakramentu twa twarasinzirije kubera ibibazo by'ubuzima bitewe nawe cyangwa bitewe n'abandi ubwo rero ufungiye amasakramentu we ntabwo asenderezwa birumvikana bafite urundi rugendo ubwo rero kugira ngo usenderezwe muri karisimatike ugomba kuba umaze byibura amezi atandatu niyo make hanyuma kandi uza kenshi cyangwa se buri munsi uko bateranye hanyuma ugomba kuba ufite umuhetsi n'umufasha ugusobanurira urugendo urimo cyangwa se gutera inkunga tubicika intege ubwo rero umuhango wo gusenderezwa nyirizina nyuma yo gutegurwa hari inyigisho bagenda bagutegura za Bikira Mariya zo kuva mu bikomere zo kubohoka zo kumenya kiliziya zo kumenya roho mutagatifu n'izindi ubwo rero iyo umunsi wageze bibera mu misa ni itegeko hari igihe bajyaga bakora amakosa bikabera ahandi hantu nta padiri uhari ubwo rero twakomeje kubishyiramo itegeko yuko igihe padiri adahari banabisubika kugeza igihe yabonekeye ariko byaba byiza padiri ari urambuye ibiganza kuri abo bakarisimatike basenderejwe ubwo rero bikaba nabyo basenderezwa ingabire zirindwi nyine nk'uko tuzizi ingabire y'ubwenge y'ubuhanga y'ubumenyi y'ubujyanama ingabire y'ubutwari ingabire y'ubusobanura imana n'ingabire y'igitinyo cya nyagasani bikaba tugahita tujya mu kubatizwa muri roho mutagatifu kubatizwa muri roho mutagatifu rero byenda kumera nko gusenderezwa no kuza nyine gusubiramo bya bikorwa bitagatifu byabereye ku munsi wa Pentecoste aba intumwa zagize imbaraga Petero noneho aracamuka avuga ati ntabwo tushobora guceceka ibyo twimviye ubwo ni nk'aho bari babatijwe muri roho mutagatifu ubwo rero bikaba bivuga yuko kubatizwa muri roho mutagatifu ni roho wawe winjira wese mu mbaraga za roho mutagatifu nukongera ugatera intambwe ariko biba bifite intego yo kugira ngo uzabyare imbuto warahawe amasakramento kondisiyo ni ukuba warahawe amasakramento ukigishwa nawe ukabyemera hanyuma bakakuramburaho ibiganza n'umusaseridoti hanyuma intego nyamukuru kujya kwera imbuto mu by'ukuri ni ugukomeza ya masakramento batizwa muri roho mutagatifu ni ugukomeza ya masakramento wahawe ndetse ukinjira cyane muri roho mutagatifu wese hanyuma ukajya kubyara imbuto hirya no hino kuvuga ibikorwa bigaragarira amaso atari amagambo gusa imico myiza gukemura amakimbirane gufasha kiriziya kugira ubuntu kwitanga kwiyemeza ibyo wasezeranye cyane cyane abashakanye cyangwa se abihaye imana nagira ngo mbaze padiri umuntu ye nasiyonari
imyaka 50 ni yubire ikomeye koko nagira ngo mutubwire ni ihe miteguro mugezeho hamaze gukorwa iki hasigaye gukorwa iki ndumva umuntu yabigereranya ko ari n'ubukwe rwose ese muzatumira ese mukene naba batwerera ese kiriziya yo muri rusange rafasha iki kugira ngo abakristo bumve uruhare rw'abashumba ese ashumba bazaba bahari bizabera nagira ngo mutubwire mu make imyiteguro y'iyubire mukanya nababwiraga yuko ubwo mu myiteguro ya mbere cy'ambere nababwiraga ko twabonye ikibanza hariya ko hariya igahanga tuzubaka centre spirituel ko ntabwo bizahita bitangira aka kanya ariko mu myiteguro turimo turifuza yuko abepiskopi bacu bazashyiraho ibuye ryifatizo aho ngaho azubaka ni naho tuzanakora n'uwo munsi mukuru ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa gatandatu mu bindi rero turimo gutegura ubungubu amakoraniro yose ubungubu harimo hari gutegura birumvikana indirimbo zizakoreshwa icyo gihe hari twashyizeho amakomisiyo hari komisiyo ya liturujiya hari komisiyo nyine ishinzwe imyubakire za logistique hari komisiyo ishinzwe amateka ubungubu birimo kwandikwa ubungubu turagira ngo rwose byibura kuko twasanze kugeza ubungubu dufite ikibazo gikomeye cyane tugire rwose nka biblioteque n'uzaza mu myaka 100 akavuga ati hari amateka renouveau charismatique hari ibitabo byanditswe hari ndetse turi no gutegura na statue zizagenga renouveau charismatique mu Rwanda ibyo byose nitumara kubishyikiriza na episcopi ubwo bakabishyiraho umukono tuzabitangaza ikindi turimo gutegura birumvikana nyine umuntu akwegiye gukoresha umunsi mukuru abakeneye inkunga ngira ngo abenshi barimo kubona na momo pay twashyizeho twafunguje kugira ngo dutere inkunga ashobore ko yayitera ngira ngo yagitambuka kuri televiziyo ikindi turimo gukora ni ibi biganiro turimo guhitisha kuri televiziyo ndetse na radio Maria kugira ngo abantu bamenye noneho ibyo turimo na za invitation ndetse zaranasohotse ubungubu muzagira ngo akenshi zatangiye gutangwa kugira ngo abantu bamenye ibyo turimo wambaza gute se abashumba ba kiliziya bazaba bahari ni ngombwa ntabwo wakora umunsi mukuru w'umuryango w'ikoraniro nk'irigire rimaze imyaka 50 abashumba ba kiliziya batabonekeretse utazaboneka kubera impamvu z'ubutumwa bundi ariko bose barabizi ubwo rero urumva ko na misa nibo bazayiyobora birumvikana ntabwo wakora misa umunsi mukuru wa yubire abepiskopi badahari ngira ngo karidinali niwe uzayobora igitambo bizanabera no muri arikidiyosezi ya Kigali muri diyosezi ye urumva rero ni ngombwa hakaba ndetse n'umwepiskopi uriya inama y'episkopi yashinze nyine imiryango ya Siyo Katolika ndetse n'amakoraniro Musenyeri umushumba wa diyosezi ya Byumba ariwe nyine ushinzwe aya makoraniro ikindi ni uko muri iyi minsi muzanababona batanga n'ibiganiro hano kuri televiziyo ibiganiro bidushishikariza nyine kumva yuko turi muri iyi yubire abepiskopi nabo bazanyura hano kugira ngo bababwire nyine ibirimo gutegurwa ni byinshi birimo gutegurwa ahubwo nkamboneyeho akanya rwose kubabwira ngo umuntu wese uri kutwumva rwose kugira ngo ariya momo kugira ngo tuzategure uriya munsi mukuru neza ugende neza rwose ubwo aho tuzakorera misa aho tuziyakirira byose byatuye ariko birakeneye ubushobozi ubwo rero nkaba bashishikarije rwose kugira ngo mudutwerere kugira ngo uyu munsi mukuru wacu uzagende neza inzego za
charismatique ubundi hejuru hari biro national biro national rigizwe n'abantu 9 no kuvuga hari omonie omonie national birumbikana hakaba berger national hakaba mwungirije hakaba secrétaire ba secrétaire cyangwa babiri hakaba ndetse numubitsi noneho akaza kuba abajyanama twese turi 9 noneho akaza biro national ibiro national ikomite national ikabigizwe niyo biro y'abantu 9 inone ikongerwaho n'ababerije ababerije wa diocese yose kwa 9 ndetse n'abahomoniye ba diocese kwa 9 ngiyo rero komite national ihuza ibyo bikorwa byose mu gihugu mu rwego rwa diocese hari berije berije wa diocese uko padre et Padre Jean-Pierre wari ari umuniye wa Kigali arikiteseze ya Kigali buri diocese rifite umuniye wayo hakaba na berger wa diocese nizo ko niyo komite mu rwego rwa paroisse nawe nuko hakaba ari umuniye hakaba nizo niyo komite ya rwego rwa paroisse noneho na buri koraniyo noneho aba berger bayo iyo rero niyo coordination rebye biro national dukora kugira ngo turusheho guhuza nyine ibyo bikorwa aza gutese nta bibazo muburo nabyo nibyo koko bibazo byo n'ibyabura birumvikana hari ahantu ubona koko bisaba imbaraga kugira ngo bongere babyuke usanga ngaho nk'abasinziriye ubu rero mu rwego rw'igihugu rwa biro national na komite national ubu turimo gukora amadesante mu madiocese kugira ngo twongere tubyutse abantu bakangwa ndetse ubu twatangiye gukora gurura kugira ngo abantu bajye banasimbura n'ubwo haje mu maraso mashyashya bituma abantu bongera kugira ubushyuhe bakongera kugira imbaraga ibibazo rero ntibibura birumvikana mu minsi yashize hamwe mu madiocese hamwe namwe hagiye havuka ibintu kumva abantu bagiye mu byumba by'amasengesho abantu bagiye gute ndetse bakabyitirira n'abakarismatike byashoboka ko bamwe bajyayo ariko abashumba ba kiliziya nyine nibyo batubwira cyane cyane nk'abahomoni bati nyamuneka mukurikirane murebe kugira ngo abantu batazatana bakabyatazayoba nicyo burya zahomoneri zimaze ibyo rero ibyo bibazo byose bigenda bigaragara ariko ni umurimo nyine tugomba guhozaho kugira ngo dufashe abantu bumve yuko iryasengesho rikorerwa muri kiliziya kandi riyobowe na kiliziya ntabwo rero tugomba kujya ku ruhande ibyo ni ndetse noneho hari ikintu mwigeze kuvuga cya karisi karisi buriya ihuza ayo magurupe yose umushumba wa kiliziya papa Francois yayishyizeho muri 19 kugira ngo ihuze ayo makominote yose mashya yavutse kuri roho mutagatifu kugira ngo noneho turusheho kumva bwa bumwe dukomora kuri pentekosite birumvikana umwagwe bwa kiliziya kugira ngo turusheho noneho gufatanya muri ubu butumwa bushyashya nouvelle evangelisation twese tugomba kujyamo kugira ngo kiliziya ishobore kongera cyane muri iki gihe bavandimwe rwose turi navuga ngo kiliziya yacu isi yacu iri icyo navuga mu gifaransa relativisme dukeneye rero abahamya rwose bongera kugira ngo bashimangire koko inkuru nziza ya Yesu Kristo kuyu yarabahamye abantu bakunda ibitangaza ndetse bamwe bakwibeshya yuko ibitangaza byo bishingiyeho ukwemera iso ijambo ry'imana ry'uyu munsi ivanjiri yatubwiye uburyo abayahudi banze kwemera Yesu kandi yari yabigishije ababwira uwo ari we ko yoherejwe n'ijuru ari umugati w'ubuzima ari amazi y'ubugingo banga kubyemera bibona ibitangaza bamagaye baragenda mu myiza irabona ahindura amazi mo divayi agendera hejuru y'inyanja banze kwemera ntabwo rero mu by'ukuri kwemera kwa kiliziya gatolika gushingiye ku bitangaza ibitangaza bije gukonfirima ukwemera gusaza kuriho ukwemera no kwigishwa abantu turabigisha tukabashishikariza aho tubyumvise tubahutaza tukabegera bangira ubwite tukabahamagaza tukaganira tukumva uko bimeze hari igihe nigeze gukora ubutumwa muri gereza ya Rilima icyo gihe nari Padiri Rilima nayo munambwira yuko abonekewe uri muri gereza
mbere yuko yabonekiwe na Bikira Mariya amwari rwose brashire zenda kungana na Bibiliya byinshi cyane yari yanditse ariko nkurikiranye amateka menya yuko yari afite malaria yo mu mutwe cerebral umva rero by'ukuri we nizamiraje yiboneraga aho kugira ngo abone Bikira Mariya ubwo rero nuko turashishoza tugakurikiza amateka y'umuntu ntabwo tuvuga yuko bitabaho ntabwo twatangira imbaraga za Roho Mutagatifu ariko gye numva ubuhanuzi kigiye butihutirwa kuko abantu barajijutse amashuri arahari ibinyamakuru birahari kandi bivuga ibintu byiza abantu bajijutse barahari ku buryo kuvuga ngo babahanuzi ba Yeremiya b'icyo gihe na Daniyeli n'abandi na ba Izayi ubu ntabwo bagikenewe cyane uhakenewe guhindura imyumvire ndetse no kwera imbuto kwera imbuto tubanze twere imbuto tubanze twemere ibyo kiriza gatoki twigisha ibindi rigahoro gahoro ubwo rero turashishoza ariko twegereye umuntu tutamutaje tukamuganiriza tukareba koko niba koko atari amaranga mutima cyangwa atari ibintu bamubwiye cyangwa se atari indonke ishakira nagira ngo mbere yo gusoza Padre Pimake ndetse na Padre Jean Pierre mutubwire message ya nyuma niba hari ku myiteguro cyangwa se ndetse no gushishikariza abakristo abatari muri rwo mwivugurwa muri Roho Mutagatifu kugira ngo nabo wenda baze bumve ubwo buryohe cyane cyane nka buriya butumwa Papa Francis rwose akomeyeho cyane byo guhuriza hamwe imiryango kugira ngo iryo vugurwa muri Roho Mutagatifu ryongere rigire ububyutse muri Kiliziya Gatolika ubutumwa natanga nuko twese abemera turakeneye rwose yuko twakongera kwivugurura cyane cyane muri iki gihe turimo turakeneye kongera kwivugurura mu Kristo bwacu kugira ngo bwere imbuto kugira ngo tube abahamya b'inkuru nziza ya Yesu Kristo muri iki gihe turimo nkashishikariza rero utume rwose ntanga ku mukristo wari wese ntabwo ari ku bakarismatike gusa n'abandi bakristo bandi ubutumwa natanga ni uko buri mukristo wese yagira ahantu abarizwa haba mu muryango wa Siyo Gatolika uyisanzwe haba mu makoraniro nk'angaya ya karismatike kuko bigufasha none kongera kuvugurura ubukristo bwawe twese twarabatijwe ariko ugasanga nta mbuto twera turaho ngaho gutyo gusa urumva rero rwose ni ntekereza ko ari nacyo cyifuzo buriya papa yagize avuga ashinga iyo karisi kugira ngo noneho abantu bose bumve yuko buri muntu wese ajyeho aho yumva hamutiye ariko twese dusoreza umugozi umwe no kuvuga kubaka kiliziya ubwo ni ubutumwa bwa mbere nigeza muri yubire turimo kwitegura muri imyaka 50 icya kabiri ni uko ngira ngo ntumire abakirisitu twese bose muri iriya yubire izabera igahanga ku 2026 azaba ari ku cyumweru nkabatumira rwose kugira ngo bazumve n'ubutumwa buzatangwa n'uwo munsi kuko ni ikintu cyiza cyane aho episkopi bazabaje ubutumwa bazaduha cyane cyane muri iki gihe turimo icyo kugira ngo mwiyogeza bitumwa rishya la nouvelle evangelisation icya gatatu ni uko ku bakarismatike by'umwihariko ndagira mbashishikariza ubu ngubu mu rwego rwa nasiyonari twateguye hamwe na foyer de charite iriya y'irebero twateguye umwiherero uzatangira ku itariki ya cumi ukarangira ku itariki ya 18 mu mwiherero wa Pentecoste ya Nouvelle Evangelisation uzabira hariya irebero kugira ngo tudufashe kumva icyo umushumba wa Kiliziya yifuza cyane cyane muri iki gihe kumva yuko twese duhamagariwe kwamamaza inkuru nziza ya Yesu Kristo kamba tumiye rero ngira ngo rwose foyer de charite izabidufashamo kugira ngo twumve umuhamagaro twese dufite wo kwamamaza ivanye kuri twese umukristo uwo ari we wese wakomejwe afite umuhamagaro wo kugira ngo ajye kwamamaza ijambo ry'imana ushaka wese yaza ndetse ahubwo hari n'ikintu cyiza cyane ushobora no kubona aracumbika ashobora kuza agakurikira inyigisho hanyuma noneho agataha imuhira tuzarangiza ndetse na misa ya efizio kwa gatanu kugira ngo noneho dushobore gutaha tujye muri Pentecoste iwacu mu maparuwasi yacu ubwo rero buri mukirisitu wese wumva rwose abishaka by'umwihariko abakarismatike birumvikana yaza muri uwo mwiherero kugira ngo
azarushaho kumva noneho uwo muhamagaro wa nouvelle evangelisation. Nanjye ndabatumira muri uwo munsi mukuru ukomeye imyaka 50 16 kwa gatandatu uyu mwaka gahanga bazaze bari benshi cyane cyane yuko abakarismatike nyirizina bafite bene wabo batari abakarismatike bafite abashuti babo ubwo rero bazabatumira cyangwa se nabo n'izo nshuti nazo zibakurikira zize kureba ibyiza nta ukina senga hari igihe nabo bafatirwamo bakiyemeza iyo gahunda nziza yari umutagatifu ubwo rero imyaka 50 yararuhije kugira ngo tuyigereho tukitwa renouveau charismatique kuko hari igihe utangira umushinga wagera hagati ababishinzwaho bati vuga uvuye aho turabisibye kubera uburyo muri kwitwara ubwo rero intambara n'ibigeragezo twahuye nabyo twagize amahirwe iyo renouveau charismatique kumaho ubwo rero ibyo kwishimirwa bityo ubundi butumwa bwa nyuma nanjye natanga ni uko ikoranabuhanga ni ryiza ariko hari abaritwara nabi kubera ikoranabuhanga isiri rukanga amasigamana bamwe rero ntibabimenye ko ari uku kwitonda bityo rero ikibigaragaza ni uko abantu babiha kumenya ibintu byose kandi ntabwo uri imana ntabwo uri umutagatifu umutagatifu ni uzi byose ubwo rero kubera ikoranabuhanga bamwe babifata nabi bakiha kumenya ibintu byose bakiha kwinjira mu bintu byose icyo gihe rero ubwo ubukristu bwawe kwa kwemera kwawe kugira ikibazo kandi n'inyine ibintu birahindagurika kandi kuri umuntu ntabwo umenya ko byahindutse usibye rero umutagatifu ubwo rero ntabwo wamenya byose ntabwo iyo ugiye kwaka akazi ko kuvura bakosa ba diplome ariko nk'urugero ubona yuko amadini hirya no hino buri wese ashaka kwigisha ijambo ry'imana gukerensa imana ntabwo imana ari iciriritse cyane ku buryo utakwitegura ukaba umuyobozi w'abasenga ubwo rero ni urugero nari bahaye bumve yuko nyine abantu biha kwinjira mu bintu byose bakiha kumenya ibintu byose bityo noneho n'aba bantu n'aba bakarismatike bacu bakavamo bibwira yuko ibyo bagiyemo ahandi basenga ari byiza nyuma bakabona yuko bibeshye kugaruka bikabananira no kugumamo bikabananira Yesu niwe udahinduka turi abana b'Imana ibyo ntabwo bihagije tugomba no kubaho nk'abana b'Imana dasubiramo kuba abana b'Imana ntabwo bihagije ahubwo hiyongeraho kubaho nk'abana b'Imana murakoze